Nasaze mbisemo kubihorera. Burya agahinda k'inkoko kamenywa n'inyiti itoyemo. Utaranigwa agaramye agira ngo iri hafi aha. Nubura uwo wakundaga, Innocent, nzaba muzima. Icyo nicyo cya gatatu, nicyo nari nibagiwe. N'ubundi aragufasha. Ngo nubura uwo wakundaga? Innocent, nzaba muzima. Wowe se undi warasaze? Abavuga ngo kubera yuko ngo nagize gute, ngo Innocent, ngo kubera ko natarongora, ngo Innocent, ngo ntabwo nuzuye. Ariko uwo nakundaga naramubuze. Nawe nubura uwo wakundaga, nibwo uzamenya ko Innocent ari muzima. Nibwo uzagira stress. Mbese ubwo nicyo washatse Icyo gusobanura? ntuzi gusobanura aho ngaho. Ngo nubura uwo wakundaga bazamenya ko uri muzima. Bazamenya ko ndi muzima. Mbese ubu bakubara nk'umusazi. Ubwo ni ukuvuga ngo kugira ngo bakubare babone ko uri muzima, ni uko nabo bazabanza bakabura abo. Bakabura abo bakundaga. Abavuga ko nasaze misemo kubihorera. Utaranirwa agaramye agira ngo riri hafi aha. Nasiri ku kamera? Wapi. Ahubwo danda kuyanga. Abavuga ko nasaze miseme kubihorera. Utaranirwa agaramye agira ngo riri hafi aha. Bagira ngo ijuru riri hafi, abatari banirwa bagaramye. Mbese ubwo ni ukuvuga ngo ako karimbo wagahimbye ari uko umugore yamaze kumujyana? Bari bamujyanye. Kandi namuhimbiye n'indirimbo n'ubukwe bwe ntarabutashye. Watashe n'ubukwe bw'umugore bamujyanye? Yego. Baranasezerana? Ntabwo se banumiye bakamitwara 50? Nuko ubwonko bwanjye ariko indirimbo ndayiranditse, narabutashye. Masindi hariya. Bagutwarira umugore ujya no mu mbaga? Bamitwara 50 na tike zo tike itabariweho. Ubwo rero ubwo ni ukuvuga ngo ubwo nawe nabura uwo yakundaga nibwo azamenya ko uri muzima. Nibwo azamenya ko buriya Evasi, bamwita Evasi, nawe igihe umugabo azamuhereza nk'urushyi, nibwo azamenya ko ndi muzima. N'undi wese ba Morini nibwo. Ese ubundi yakwangiraga iki? Umugore wawe yakwangiye iki? Ngo ndi umuhutu. Yari umututsi, yari umututsi. None se si inka? Ariko iyo upfuye n'umuntu inka, ntabwo uba umupfuye ubuhutu. Kimenyesha inka zawe iwe. Kunda sinkibabariza umutwe. Igihe kitari gito twamaze dukundana, nari naramwihebeye, none warampemukiye. Sinzongera kwiyanduza, tunibyinire muzika. Nasezeye ku by'urukundo, sinkibabariza umutwe. Igihe kitari gito twamaze dukundana, nari naramwihebeye, none warampemukiye. Sinzongera kwiyanduza, kanibyinire muzika. Wewe ukiri hanze winjire hakiri kare, niba n'imyanya yashize byina iyo muzika, twivaneho stress turi mu kunyeganyega. Byanze bikunze ndahava mbashekeje. Iki gihugu ntuyemo, abashinga amategeko, nimwongera kwicara muzashyireho itegeko: uwubabaje undi mu rukundo, uwo bajye bamuhana, wenda nakiyanura bakansubiza mu murwa. Iki gihugu ntuyemo, abashinga amategeko, nimwongera kwicara muzashyireho itegeko: uwubabaje undi mu rukundo, uwo bajye bamuhana, wenda nakiyanduza bakansubiza mu murwa. Wewe ukiri hanze winjire hakiri kare, n'uyu mwanya yashize abyina iyo mizika, twivaneho stress turimo kunyeganyega. Byanze bikunze ndahava mbashekeje. Polisi zinaha, abo mujye mubafata, batwiriye imitima basiga ibitimatima. Ubu twambara silipa twirukanye apa abagiraga uburiri, twirarira mu kabari. Polisi zinaha abo mugiye mubafata batwibeye imitima, basiga ibitimatima. Ubu twambara silipa twirukanye apa abagiraga uburiri, twirarira mu kabari. Wewe ukiri hanze winjire hakiri kare, niba n'imyanya yashize byina iyo mizika, twivaneho stress turi mu kunyeganyega. Byanze bikunze ndahava mbashekeje. Abavuga ko nasaze misemo kubihorera, utaranigwa agaramye agira ngo riri hasi aha.